abantu mu murenge bacyanika akare ka burera akagari kagasiza aba mpagazanga ni kuyango mfite ikibazo gitegitya nuvuga ngo mu nkaba ndumuhinzi mworozi abantu mu murenge bacyanika twari twibumbye mu ntuza mu ikusanyirizo mu murenge bacyanika dufite ikusa urugara rw'amata dare urwo ruganda twibumbye mu cooperative y'amakusanyirizo tujye muri amata ku rwo ruganda urwo ruganda muhashize amezi atanu urwo ruganda rudakura kandi urwo ruganda rukaba rwatwambuye amafaranga arenga miliyoni imwe n'ibihumbi mirongo ijana mirongo itandatu ikibazo rero ubwo tufite buretse ikibazo reka ndabaza ababishinzwe umuyobozi w'akarere na minagiri nanone batubwire ikibazo cyacyo uko biri hano ibyo avuga murabishinzwe ndashaka kumenya ikibazo cyacyo uruganda rwagiyeho gukora ibyo rukora ntirugikora bambuye abantu ubwo abo bantu basigaye bimeze gute murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika koko nk'uko abivuga uru ruganda rwarahagaze rumaze guhagarara abanyamigabane rwahagaritswe n'iki habaye ikibazo cya working capital rwageze aho rubura ubushobozi bwo gukomeza gukora abarukoreshaga ni bande harimo BDF nirida abagenerwabikorwa tukaba turimo turi akarere abo ba nirida na BDF nibo babuze amafaranga bakora iki se noneho ubundi babifunze ahubwo bafunze BDF na nirida niba ntacyo bakora babifunge nabyo nyine tumenye ngo ntabihora bari hehe ababishinzwe nabo ni bande yafunzwe bite nabyo ntibigira icyo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika nitwa Jeannette Kanyambo ari muri BDF urwo ruganda rwa Burera twashoyemo imigabane dufatanyije na cooperative Sipte ndetse na Nilda n'amakoperative bakusanyaga amata nabo bashyiragamo imigabane kugira ngo urwo ruganda rukore neza bigeze aho urwo ruganda ukuntu byagenze byasanze nk'uko meya wa Burera bivuze byasabye ko amafaranga yongerwamo kubera ko byagaragara ko working capital igenda irangira ariko muri national retreat y'umwaka ushize nta nubwo ari urwo ruganda rwa Burera gusa ariko ni inganda zigiye zitandukanye ziri muri reka duhere ku rwa Burera turangize rwa Burera kwanza biraduha no kumenya n'ibyahandi okay nyakubahwa murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika uruganda rwa Burera rero ukuntu byaje kugira kuri national retreat y'umwaka ushize bavuze ko oya mbwira iby'uruganda gusa uruganda ikibazo cyavuye he kirangirira he okay ikibazo ubu ngubu ukuntu kimeze yes ikibazo ukuntu kimeze ubu ngubu nuko habaye hagati ya Minagri na Minicom na Minicofin ndetse na RDB habayeho kumvikana ko izo nganda zigomba gufashwa zikajya kuri privatization cyangwa zikaba abashoramari bikorera ariko cyane cyane abo bashoramari akaba aribo kubera ko abo bashoramari BDF na Nilda bari bafatanyije byose byarakozwe yes process ya privatization iri muri process actually RDB iri muri RDB so ubu RDB ni irimo kubikurikirana nyakubahwa perezida wa repubulika ariko bikurikirana kugeza ryari mumeze mute RDB iri hehe RDB abantu mumeze mute RDB ubu ngubu ni nyakubahwa perezida ibintu bibaho ntibigira nyirabyo ntibigira umuntu ubikuri ninde ibyo bishinzwe bande ni bande babishinzwe hmm?
numvisemo finance numvisemo RDB numvisemo byabaye urutonde rw'abantu gusa ariko uwo tubaza kadusobanurira ninde icyabaye ninde murakoze nyakuba president wa republika ibyo BDF bavuga nibyo uruganda ruri muri gahunda yo kwegurirwa abikorera ku giti cyabo ariko ntabwo bivuga ngo ruhagarare ubundi uruganda rwagombye kuba rukomeza rugakora byongera ahubwo n'agaciro iyo n'abashoramari basanze rukora ntabwo rero abashoramari bafitemo amafaranga uyu munsi ari BDF ari n'amakoperative ari n'akarere bakwiriye kubihagarika gusa kuva batubwiye ko turushyira muri privatization cyangwa se kurwegurira abikorera ku giti cyabo nibande bababwiye Minicom baratwandikiye ndetse na Minecofin barabyemeza ko uwo mutungo tuwegurira abikorera ku giti cyabo byaratangiye ubundi se abari barimo ntibikorera ku giti cyabo Nirida ihagarariye leta birumvikana ko ari leta Yes ariko nirida ubwo nokuvuga rero dukwiye kuba tuyibaza niyo yari ishinzwe kugira ngo urwo ruganda ruriho rukore Yes sir nibyo turiho dusubiza ntabwo turasubiza ikibazo cy'impamvu uruganda rutakoze rurinze rugezweho rugurishwa kubera iki ubundi cyari cyatumye rujyaho cyari iki kuki kitakoze ntabwo ndabona ubinsobanurira Your Excellency ntabwo ibyo bisobanuro byari byatangwa koko gusa ikigaragara nuko bagize intege nke z'amafaranga akenewe kugira ngo rukore gusa umukekankwereke Yes sir ndabona impamvu ibintu bihora bigaruka bimeze gutya namwe abayobozi bose mwese gusa naho mwashyizeho ikintu murangijije buri wese ararekura aranakibagirwa ko kiriho n'impamvu cyagiyeho nta wari ukiyifite mu mutwe we nta wari ukiyitekereza izo nganda zijya kujyaho zifite aho zakomotse aho zaturutse namwe mubifitemo uruhare hari ababitangiye hari n'abagombaga gutuma bikora kugira ngo biveme inyungu n'ubundi abantu bashakaga nibyo Your Excellency kuko ntabwo inganda zishyizeho ntabwo zapfuye kujyaho gusa zifite uko zagiyeho uwo zishyizeho ninde impamvu atakurikiranye kureba ko zikora uko bikwiye ni iki nabwo niba byaragize ikibazo kuki icyo kibazo kitakemuwe ko kigomba gukemuka abo bajya kuvuga ngo nibibe privatize babanje kumva ikibazo icyo ari cyo cyangwa barikwiye kuba bashaka n'amafaranga kugira ngo nyine yari akenewe bayashake bashyire kuko niba bavuze ko nirida ihagarariye leta ni ukuvuga ngo leta yari bifitemo inyungu kugira ngo bikore kuko birakorera abaturage hagati aho mwese izo nzego zose zagiye zivugwa minisiteri y'ubucuruzi minisiteri ya finance minisiteri hari iyo batavuze ya minagri hari nirida hari muri aho ni amazina gusa nta kintu gikorwa kugenda aho ndashakisha umuntu wansobanurira ubundi byagiriyeho iki nirida ishinzwe iki guherekeza ibintu gusa bigapfa ikabura iki ikora ninde wadufasha kudusobanurira iki kibazo kigomba kuba gifite aho kibarizwa agira udusobanurira Murakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika nitwa Marie Thérèse Murekatete nkaba ndi umudepite mu nteko ishinga amategeko
ngira ngo iki kibazo kimaze igihe kirekire n'amaraporo yaratanzwe uruganda rujyaho nuko abaturage bari bagaragaje ko bafite umusaruro ukomoka ku mata niyo mpamvu uruganda rwagiyeho rumaze kuhajya rwagiyeho rute rushyizweho nande ubwo no kuvuga ngo rwahereye kuri politiki runaka police runaka yo kugira ngo ibikorwe yari police nyakwa president wa republika yashyizweho na minicom na minagri na nirida muri bwa buryo bwo kongerera umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi uruganda rumaze kuhajya rero haje imashini zidakora ibyo zagombaga gukora raporo turazitanga nk'inteko ishinga amategeko nka komisiyo y'ubuhinzi zizanywe nande na nirida na minicom zihageze imashini zije abaturage bakazana umusaruro ariko ntizishobore gukora ibyo uruganda rwari rwarateguriwe gukora kuko rwamba gukora fromage gukora ikivuguto n'amatasanzwe tugaragaza raporo ku imashini zidakora bazana ibikoriye izaje ntabwo zashoboye gukora ibyo ntabwo zikoranye n'uruganda rurafunze nirukora nta nubwo arameza atanu rumaze gusa rumaze igihe rwose rudakora abantu ninjije urwose duhaye umurongo tugenderaho ndabinagira tubwire habaye iki murakoze cyane minister wa komasarari yes nayo ndashaka buretse gatoya ubukira aho ngaho ndacyakwifuza minagiri umunota umwe tubwire ibyo mukora hanyuma na minister wa komasi ndashaka kumva nyakubahwa perezida wa republika izi n'inganda zaje muri gahunda yo yitwa urugandi wacu nkuko umudepite abivuze zagiye zigira ibibazo byo kuba zifite ibikoresho biri substandard bizanywe nandi bizana bivanaye bigurwa na nkuko babivuze na nirda na bdf niho bagiye bagura ibintu bidakora icyo byari bikwiye kuba byazaniwe namwe uruhare rwanyu muregama murabyihorera bibo bibyo twasabye yuko ibyo bikoresho biba improved ngira ngo niho byaje kujya muri gahunda ya privatization kugira ngo tubone abantu bakora no ariko iyo muhoza mugahera kuwazanye bitari byo akabanzaga kuri akahanwa yes mwewe uwo muramutambutse yagiye atwara amafaranga azanye ibintu mudashaka murabyemeye mugiye mubindi none se muzabigurisha nde abikoresha iki bizavamo hajyemo ibikora ubwo ibyo bibe birajugunywe mu bishyire mu bijugunye amafaranga agenda atyo ya leta uwabikoze nawe yigendera uko agiye ubwo mwumva ariko mukuri kuba mukora hagiye hamo reforms muri nirinda nyinshi ngira ngo zifatiranye no kuri ibi bibazo excellency Nirida ari kuyobora nirida ninde uri hano ni uyobora cyangwa ni dusobanurire wahoze dusobanura igira imbere hariya nawe wahoze bono abidef nirida iri hehe ntayi hari hano ye yarangije arigendera So minister kamase tubwire kuko ni uri murakoze your excellency kuri icyo kibazo cya murakoze your excellency kuri icyo kibazo cy'uruganda hari isesengura ririmo gukorwa muri minicom ku nganda zitunganya ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi zifunga kubera ibibazo nk'ibyo haba ari imashini zidakora cyangwa se management itaragenze neza umuyobozi wa nida ntawe uhari ariko ni ikigo gishamikiye kuri minicom kuri icyo kibazo ntago ndakurikirana neza impamvu uruganda rwari rwarahagaze mu gihe kinini process twari dukurikiye niyo ya privatization irimo gukorwa izarangira mu kwa gatandatu so uwo bikuriye se waba yabujwe n'iki kuba ari hano bari ndumva
ntago na na woni igisobanuro sinzi niba bari babatumiye erega kumutumira se gutumirwa ku kazi yahawe ni muri inama your excellency uba baje ha bose batumiwe babonye karite batumira iriho izina ry'ugomba kuza ara namwe ba VIP mwicaye hana bayobozi ariko none n'amaturage buriya buri wese yabonye karte imuhamagara kuzana tuzabikosora your excellency bomba gukosorwa ariko bihereye no kubangije ibyo ngibyo niho bihera wagiye akagura ibintu gusa mugiye kujugunya ayo mafaranga bigiyeho aragenda gusa ibintu biragenda gutyo nibyo twatakaje byizo nganda mugiye ku zitagire icyo zigirira abantu akamaro nta muntu ubibazwa bikabura bikazimera gutyo gusa your excellency twemeranyije na commission y'ubuhinzi mu nteko ko abagiye mu nganda twari twabonye zidakora cyangwa zifite ibibazo ko babigizemo uruhare bazakurikirana nyuma y'iyo no mukwiye kuba mwarabishyizemo abapolisi polisi kakora investigation to yes abantu bagafatwa bakabibazwa nimwe mutuma n'ejo abantu bongera bagasubiramo bagakora ibintu nk'ibyo kuko ntawe ubibazwa cyo ni icyaha mukwiye kuba mwarabwiye polisi igakurikirana ikamenya uko byagenze polisi ubutabera bw'igihugu bugakurikirana namwe ntibabujije gukurikirana ibyo mushaka gukurikirana ariko ubutabera bukwiye kubikurikirana Understood. Eh ndashaka kumenya inkomoko yabyo aho byaturutse uko cyatumye bigenda biryo. Hanyuma ubwo naho nta nubwo ari privatization murabyita n'ukuntu bitari byo. Wese uza privatizing ikintu kidakora kigurwe nande. Ninde uzagura imashini zidakora icyo zikwiye kuba zikora. Azikoresha iki? Umuntu hari numwe gusa no kuvuga ngo mwaratakaje ubu mugiye kongera ahubwo noneho mugure imashini zikora ibyo mwashaka kubikorwa no gutangira bundi bushya noneho kuko nabanje kugira ngo gye ni ikibazo cy'abantu bakoze business plan imbi bakoze ibintu bibi no ariko mwe mwabahaye imashini zidakora ibyo mushaka gukora mwari muzi ko bazabahikize umuntu yakora iyo business yayikora ate kugira ngo igire inyungu ubwayo imashini zidakora ibyo mwakoreho business plan urumva byagenda bite minister ibazo cyabaye muri procurement izo mashini nkuko bigenda bigaragara mu nganda zimwe na zimwe nibyo noneho mura privatizing iki imashini zidakora no icyo gihe evaluation nuko ha value izo mashini ntabwo ibirimo nicyo gituma no kubyita privatization you're right yes ntabwo numva yo privatization icyo mukora bari icyo ugomba gukorwa no kuvuga ngo izi nganda mwari mwashyizeho ntabwo zishwe na banyirazo bananiwe gukora zishwe nuko ibyo mwashyizemo izo mashini mwashyizemo atari zo zagomba kuba zirimo mbere rero yo kubisesa cyangwa yo ibyo mwita privatization ibyo bitari byo murabanza mumenye ubundi muracyashaka ko izi nganda zikora ibyo mwashakaga ko zikora niba hari amata ahantu hari amata murashaka ku iketse niba hatakira amata ahakoreshwa niba nta mata kihaboneka ubwo ibyo ngibyo mwabikinga ariko niba gihari mubiretse mutyo ubigende bite iyo process ya liquidation tuzayiko aha iyo yakorwa yego yakorwa ariko hanyuma ibikorwa bitunganya amata byo bibe byande bigende bite recommendation nuko ubwo haburundi ruganda habonetse umushoramari oya cyangwa se haburundi ruganda
rukoreshwe nkuko na mbere rwari rwashyizweho mwari mwashyizeho za cooperatives zibikora cooperatives zirahari yego zirahari yes ntabwo ikibazo cyawe cooperatives ari nuko ikibazo mwashyizemo machines zitarizo kuni machines zitarizo na management rero no gusubira inyuma mugashyiramo ibikwiriye kuba birimo abantu bari bakwiye kuba babikoresha noneho akaba ari bwo bafashwa kubikoresha understood your excellency Je ne mumbwire hari abantu benshi ni mumpa ubundi bwenge twakoresha n'ubuye Murakoze nyakubahwa President of the Republic Yaraje mvuge ku gice cyo gukurikirana iyi micungire mibi kuko nirda byaragaragaye ko iyi mishinga uko yaje police uko yashakaga ko bigenda byageze mu mishinga ikorwa nabi so twakoze ubugenza cyaha twakoze inshingano zacu tujya uruganda ku ruganda n'ubira cyakorwa ni nabyo byaviriyemo wari umuyobozi wa nirde gufungwa wari mu rukiko witwa mungaruriye n'izindi tuzazigeraho wende ingi ntabwo navuga mu buryo buri specific icyo twavanyemo ariko turagenda uruganda kurundi kuko byaragaragaye ko byabaye managed nabi bakagura ibintu bitashobora gukora ibivuyemo ntibyonye ngo bishorwe bitanga umusaruro wari uteganyijwe okay ubwo noneho ndumva bitangiye gufata umurongo niba umbwira ko iperereza rihari abantu bakurikiranwa nibyo rwose ngomba guheraho icyo nicyo cyambere umukomeze mu bikurikirane buri wese wabigize mu ruhare nkuru agomba kubibazwa aha icyo ni kimwe icyakabiri izo nganda icyo zari zashyiriweho ngira ngo kirumvikana kirazwi ntabwo byatuma tubivaho kubera ko abagiye bashaka izo nganda bizikoreshwamo n'iki babikoze nabi kuko niba hantu hari amata agomba akeneye gutunganywa bifite akamaro abaturage n'ubundi bikwiye gukomeza gutyo hari uburyo bubiri rero iyo bubiri uburyo bwa mbere ni ukuvuga ngo ibyari byagenwe gukora n'ubundi bikorwe ariko noneho bikorwe neza kurusha uko byakozwe nabo turiho dukurikirana sibyo uburyo bwa kabiri no kuvuga ngo inzego zirakoranye zishatse abashoramari bakora ibyo ngibyo n'ubundi byari bikwiye kuba bikorwa ariko ngira ngo ibinshi byashyizweho kubera ko abashoramari batari babonetse nubwo buryo bubiri rero ababishinzwe ubwo minister wa kamasi n'izindi zego mufatanyije nubwo buryo bubiri mushake abashoramari bakoresha izo nganda cyangwa noneho habeho igurwa ry'izo mashini ariko noneho zo zikora ibyo zishakirwa gukora sibyo ariko ntabwo bikwiye kumara andi mezi angahe bimaze igihe kingana iki watubwiraga ibyo mukurikirana bimaze igihe kingana iki ibyo byose biriho Your Excellency izi investigations zimaze hafi amezi atandatu icyo kibazo ubwacyo kimaze nk'igihe kingana iki intangiriro yacyo intangiriro irenze igeze hafi imyaka ibiri kuko ni mu turere twose urebye ubwo urumva rero abo bayobozi bose b'utwo turere izi nzego zindi zishinzwe ibintu bitandukanye iyo mwise nirida minister of commerce minister of agriculture mukaba mufite ibintu biraho bibyagiye imyaka ibiri nta ugira ikintu ahindura dore nibyo nahoze mbabwira kuva hariya kuva mbere ibyo nahoze mbabwira by'abayobozi ibintu urabona uru ni urugero rwerekana nyine ko hari ikibazo ubu se abaturage icyo mubabaraho ni iki kuri ibyo ngibi abaturage murabaha inka
abandi barazishakira barorora icyo babashakaho ni imashini zibatunganyiriza amata ariko leta muraho muri mu kajagari gusa mwananiwe kubaha ibyo bakwiriye kuba bakora nibyo navugaga by'abayobozi mu nteko namwe mukomeze aba bantu baduterere hejuru mu hanyuma mutsongera gatoki gusa turaza kurwana nabo byo nta kundi biza kugenda okay turaza kugeraho igira imbere turaza kugeraho murakoze cyane hanyuma ariko hari amafaranga yishyuza cooperative yabambuye ubwo bazayishyuza nde Minisita wa kamasi byo mubikurikirane leta yo mwarayihombeje ariko umuturage we ntabwo azahomba amafaranga yabo bagomba kuyabona naho ibyabahombeje leta ibyo tuzaba tubikurikirana ku bundi buryo murakoze cyane nyakwa president wa republika amafaranga yanyu bazaya murakoze cyane nyakwa president wa republika ikindi kibazo twagarutse ku muturage mugenzi wanjye wavuze ikibazo cy'imbuto y'ibirayi koko nibyo labu ishaka uburyo tugezaho imbuto vuba na bwangu ariko dufite ikibazo ko rabitazi tugezaho imbuto kugihe ahubwo abacyo nacyo ni ikibazo kimaze imyaka iyo ntabwo yagikemuye minisita wa gurika bacye ntabwo bigerera kugihe yes none se ikibazo gikemurwa gite nikuri anabivuze yuko imbuto zatuwe within the community zigumamo zidasohoka ngo zijye ahandi ariko cyamara imyaka ingahe icyo kibazo gihora kigaruka kugihora kigaruka ibyo usobanura nibikorwa nibibaho ko bitandukanye ngiye iki kibazo aho ngiye hose barakimbaza barakiteka your excellence ubundi imbuto z'ibirayi nta handi zituruka zituburirwa Erega jewe ibyo nsobanurira iyo warubiza ukabikurikiza ukabikora. Ntawo nkeneye igisobanuro kindi. Hari ibyo umbwira hari nibyo umuturage ariho avuga. Ntabwo bihuye. Wabihuza ute? Ni inshingano yawe kubihuza ibyo ariho avuga nibyo ntabwo wabonera igihe. Andi magambo yose ukoresha uri byo uruvuga nta kamaro bifite kuko ntabwo wabonera imbuto igihe. Sukibazo kiri kuri wowe ndagikurikirana ugikurikirane abantu babonera imbuto igihe no uri horambira amateka ibindi bintu byo ku imbuto ibyo byose niba bitavamo ko babonera imbuto igihe uratumwanya wawe ndabikurikirana yo sense right undi murakoze cyane nyakuba president wa republika nitwa twizera imana jackson mvuka mu karere ka Burera mu murenge wa Nemba nzanya amashimwe nje kubashimira ariko nzanye n'igisubizo cyaba ari igisubizo umuntu ukennye cyangwa urubyiriko rushaka gutera ireva vuba rwose ibyo turabyifuza tunyirizeho vuba hanyuma nyakuba president wa Republika ndi umworozi natangiye korora mu myaka ibiri ishize ntangira ku 1980 none ubona razamutse ngize umutungo usaga miliyoni 30 Icyo mbashimira kandi kirenze yuko leta y'u Rwanda kandi muyoboye yatubaye hafi muri byose ikadutera imbaraga mu bitekerezo tukaba tuyishimira cyane nanashimira na ministeri y'urubyiriko ituba hafi ubwo mu mwaka ushize 2018 natwaye igihembo nka rwemeza mirimo w'indashyikirwa mu bantu 30 ntwari 1500 ndabibashimira ariko hari icyifuzo ndetse n'igitekerezo nshobora gutanga ku rubyiriko nyakubahwa president wa republika nkuko norera inkoko nkora n'inkwavu ndetse n'ihene kandi nkora mu turere dutandukanye nkabashya no gukora amamashini anaturaga abasha kujya mu zasaruro zamuke w'izo nkoko ibyo byose ntago nabikuye mu mutwe wanjye cyane ko ngiye nize computer science na management Nabashije kujya hanze niga mu bihugu bitatu bitandukanye nkora ubunararibonye nanga kubuguma nayo kuko nari mfite umuterankunga nifashisha kugira ngo nze mu Rwanda mbashe kubizamura icyo mbasaba ni kimwe
muri byo bihugu nizemo ni mu Buholandi no mu Bubiligi ndetse no mu Buhinde ariko yari amahugurwa nashakaga cyane ko nagiye ndwaye nubwo ndi umwana sinagiye nk'umwana nagiye nk'umuntu mukuru nshaka icyafasha u Rwanda rwacu nyakuba Perezida wa Repubulika icyo mbasaba ni kimwe bishoboka njye umusanzu natanga ku Rwanda nk'uko buri munyarwanda yese afite guteza imbere u Rwanda rwe njyewe twizere Imana Jackson ndemera ko nshobora gufasha urubyiruko cyangwa se umuntu wese uri hasi nawe akaba yazamuka agatera imbere ukomerezaho rwose abantu nizere ko bakumva bagushimiye wowe na Beatrice ndetse shimira Imana wavuze mbere ni ingero nziza abantu bakwiye kumva nabo bakagerageza ku giti cyabo cyangwa se mukabafasha mukabereka inzira bishoboka ahari hose twabageraho icya kabiri mbashimira aho nakoreraga ubworozi amera imbabazi yaje wanje ndetse na ambasaderi b'ibihugu by'Uburaya yaje wanje aho nta muri waruhari ari ku bungu biri gukemuka mu foto bari kuyashinga icyo twasaba nuko byakihutishwa ikibazo dufite nk'abahinzi n'aborozi ndetse n'abatsuye muri Burera dufite umuhanda mu binyakubo turimo turahomba bitewe ariko umuhanda ari kuhereye hehe murakoze your excellency uyu muhanda ntabwo uzaba nk'ayamabati yo mu Bugesera ntabwo turaza kubyikemura your excellency muhanda mwemereye abaturage ba hano Butaro Burera na n'inkunga twabonye na amafaranga y'inguzanyo twabonye ku Buhinde process niyo yari iriho ariko mu cyumweru gitaka wa gatatu nibwo bazatangira kugira ngo bumvikane na rwiyemezamirimo watsinze mu Buhinde icyo gihe rero turateganya yuko mu mpera z'uku kwezi nangu gutangira icyo gihe byose bizaba byarangiye hagati ariko ibintu byakwihutishwa bitse byaje bi twakoze ibishoboka byose ariko icyatumye binatinda nuko tugomba gukoresha abahinde nibo dukoresha procurement ariko ari bo batanze amafaranga akaba yo requirement naho iyo abanyarwanda biba byararangiye kera atrice bikaba byaratangiye uribwira ko bizaba byatangiye ryari mu mpera z'uku kwezi nangu gutangira muri June mu kwezi kwa gatandatu gutangira icyo gihe byanze bikunze bizo muhandu za utangiye atangira bajye banihuta yes bahera impande zombi bahurire hagati ni inama twa your excellency ni inama twa nabagiriye nuko bashobora gusaba contracting abanyarwanda hano kugira ngo amakazi kihute atari kampani mugire vuba murakoze excellency ubwo ndumva biri mu nzira ndabashimenya ko twihangane gato ya turebe yego murakoze twaratinze ariko ntabwo tuzahera banange nishimiye kuba natanga umusanzu kubashaka gutera imbere okay asante sana murakoze undi murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika amazina yanjye nitwa Mukaprefe Domitira nkaba nturuka mu karere ka Burera umurenge wa Kivuye akagari ka Nyirataba umudugudu Bukumbi ikibazo mfite regi yaraje itwangiriza ibintu bitandukanye bamwe barishyurwa abandi ntitwishyurwa ikibazo cyanjye ni icyo ngicyo ariko ikibazo nk'icyo kuki meya mudakorana n'abaturage akaba ari mu bafasha gukurikirana inzego z'ubuyobozi nizo zikwiye kuba zikurikirana abantu nk'abo zigafasha abaturage naho umuturage kujya yirirwa yikurikiranira agakurikirana regi ntabwo byakunda ifite liste yabo none se kuki buretse gato niba muyifite ni liste gusa se abatarishyurwa mujye muvugana n'abari kumubabwira bamenye icyo bategereje no nkabura yaza kuba bize nta nubwo yaya kwirirwa baza 15 ni bya 15 ni kera cyane kandi tugihuriyeho nabandi baturenze turi benshi turaza kubibakurikirana baza kuyabona ye murakoze nyakubahwa rega bashinzwe civil infrastructure aya mafaranga yishyurwe vuba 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 yes meya na minister nzabibabaza impamvu mutarishyo urakoze nyakubahwa wa perezida wa Repubulika nitwa Nzubahimana Jean Providence nkaba nturuka mu murenge wa Cyeru kagari ka Butare i Burera
ikibazo mbaza nyakubahwa Repubulika ni icyerekeranye n'uyu muhanda wabase ubutaro kirambo baratubarure batubarura 2016 batubarura imitungo yacu ubutaka n'amazu iki kibazo ntago njye gifite gusa nyifatanyije n'abandi bakaba batari batwishura okay minister wabyumvise by'umuhanda simwe bireba dusobanurire na meya na cyangwa na gavana mutubwire kiriho niki murakoze excellence y'umuhanda mbere yuko dushaka amafaranga yo kubaka avabase butaro kidaho wabanje gukorwa na NPD kotrako nyuma hari amafaranga expropriation agera kuri miliyari 2 na miliyoni 400 amafaranga yose kuva kwa kane w'icyumweru gitaha nibwo yose yishyuwe na listi yose ku mafaranga bari bafite abaturage ni NPD yari bafite amafaranga niyakoraga uwo muhanda mbere yuko dushakisha amafaranga bahanze ayo mafaranga rero yose yari yishyuwe mu cyumweru gishize arabarirwa hese niwe utarishyurwa gusa mfite n'abagenzi banje batari bishyurwa ntabwo ari njye gusa duhora dushiragira gukora kuba mufite lisiti zitandukanye rero ngira ngo ninyakubaha meya ashobora kuba abizi kuko yose yari yishyuwe icyo nzi nabonye na rekodi zizaza ubwo hari abatwaye atari ayabo ni abantu bageze ku 100% barengaho gatoya umubare wabo nari atrice ndawufite n'uriya n'abandi bakaba batarimo kandi sinzi niba bitagera kuri kote batwaruriye imirima basuka mitaka aho twahingaga n'ubu ngubu dusinyira amafaranga nta mafaranga yari yatugera umwe mwatubwiye ko muzatwishyura mu mezi atatu uribwira ko ari wowe n'abandi bangahe batarishyurwa ni benshi duhura ku karere dutandukanye ni nk'abangahe barenga nk'amagana meya ikibazo urakizi ntacyo uzi batabaza ari cyo uzi babanza bisobanuye niba hari murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika ngira ngo ku bibazo bya expropriation barimo ibyiciro nka bitatu hari ibyari byarakozwe mbere umuhanda watangiye gukorwa akagira ibindi byangirika kubera ko umuhanda watangiye gukorwa iyo babaza amazu bakabara amasambu none umuhanda watangiye gukorwa ibitaka bikajya mu mindi mirima y'abaturage none bigatangira ubundi bushyashya abo ngabo baratinda icya kabiri hari n'abandi bitaka bijyamo gusa cyangwa babishyiramo abakora umuhanda bishyirwamo n'abakora umuhanda ariko mbere nisho byo bitari byabazwe none bakora za katripura zikabishyira mu baturage ariko bagomba kwishyura ahazamo abashyashya noneho hari n'abandi bantu bafite ibibazo bishingiye ku byangombwa byabo none ibyo nabyo bikaza gutinda ariko icyo twari twumvikanye na RTDA mu minsi yose itambutse hari amadosiye yagomba kwishyura miliyoni zigera ku 47 ahangaha ku bijyanye na butaro kuri uyu muhanda harimo ndetse n'abo muri centre ya hano ariko batubwiye ko minisita Gatete yari yampamagaye mu kimwe gishize ambwira ko amafaranga yabo agomba kuba yageze ku makawunti yabo ku wa mbere no ku wa kabiri ubwo hari abashobora kuba babaza wenda amafaranga yinjiye muri akawunti aramenya ko yabageze mu kanya navugaye n'umuyobozi wa beka ya hano ambwira ko hari akawunti yagiyeho miliyoni 146 zisaga ariko hari n'abaturage bakiri muri claim bakiburana batumvikanye kuri expropriation kuri valuation harimo kese ziri hano muri centre ya Butaro ariko ibyo ntibivanaho n'undi wenda ushobora kuba afite ikibazo gishingiye ku byangombwa iyo amafaranga yagomba gusohoka ugasanga wendi isambu cyangwa umurima wanditse kutari nyirawo okay ubikurikirane rero bajya kuba perezida wa repubulika bari batwijeje yuko ayo mafaranga yose ahari ubwo turaza gukora ikurikirane mukore reconciliation meya gavana minister murebe ko ufite icyo bagomba kumwishyura gifite ishingiro bakimwishyura abandi bikiri mu nzira yo kubyumva uko bikwiye nabyo bikorwe birangire zajye mu karere mukurikiranye n'abandi bakoze nyakubo okay undi mugerevu nyakubo wa perezida nahuye n'ikibazo cy'akarengane nitwa Rudahunga Benjamin
hari umugabo w'umukire waje afata inzu zanje akoresheje impapuro z'impimbano ndegera porokerere abica amazi inja kakiru naho babica amazi umukire yafashe inzu zawe kubera iki yakoresheje impapuro impimbano jana mu rukiko n'ungubu ndazifite hano naregeye na porokerere biranga bagahamagaza umugabo yagerayo nta kintu bakoze uwo mugabo ninde ende yitwa ndo mugabo ninturanye nikora atuye Ruhengeri amazuganje agarimo nta bayobozi babibwiye se nizo mapuro ndazifite buretse nta bayobozi babibwiye meya wa karere cyangwa abandi bayobozi na hano nageze nabibwiye na guverineri wabibwiye urabize nabibye guverineri arambira ngo ningende ndye ibigori ngo naratsinzwe guverineri no uyi uriya wahavuye ndongera mbibyira prokerere ariho ministeri yari yaje mu gakenye mwerekana impapuro ndazimwereka kuko asanga n'impimbano meya wa karere waramubwiye arabizi icyo kibazo cyamugezeho nungu bizo waramubwiye nicyo kubaye nta hantu ntageze nakakiri ho sose ninde wagurije izo mapuro ndazifite nahanga hehe ni meya wa hehe meya wa gakenye nagezeyo uwo utuye he cyangwa aho aho icyo kibazo kiri ni mu kahe karere ubwo rupapuro ikibazo kiri he utuye he ntuye mu gakenye ni meya wa gakenye narabimubyiye nawe ari hano yatubwira tugirire vuba nawe kandi uratwumva gusa wicecekeye izina ry'Imana nyakwa Perezida wa Repubulika uyu mugabo nibwo mubonye bwa mbere kuko abaturage bose bazana ibibazo dufite aho tugenda tubandika hariho ikibazo cy'uyu mugabo rwose nyumviye hano ariko ubwo cyumviye hano genda umusange umubwire ibyawe byose hanyuma agomba kugikemura mwewe murashaka ko murisha ibigori gusa urakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika okay ngira ngo ibibazo twe twakiriye byose bibonewe igisubizo kandi n'ibindi byari bitashoboye kuza cyangwa bitabonewe mujye mugana aba bayobozi mubashyireho umurimo wo kubakemurira ibibazo nibyo nyakubahwa Perezida wa Repubulika mujye mubanza ku bayobozi hanyuma abayobozi ni babatenguha ubwo natwe nituza mujye mubitubwira tubibabaze murakoze cyane